ibi bintu biri spiritual nanone ibi bintu the devil hari ijambo ry'Imana rivuga ngo when the thief comes to steal, kill and destroy, but Jesus came so we may have life and have it abundantly. So mu buryo yabusobanura buri spiritual, hari ukuntu satani yabonye ubuzima bw'umuntu iyo abonye ko wenda adashaka kugufata mbakwice, agushyire wenda agushyire mu burwayi bukwica, cyangwa se agushyire mu wenda mu zindi ngeso zidakwiye za wenda zakwica, araza noneho akakwiba ubuzima. So navuga ko depression nanone ari imwe intwaro satani akoresha kugira ngo yiba abajene cyane abantu benshi ubuzima future zabo, noneho kugira agatanya akagushyiramo ibitekerezo byo kugira ngo wiyahure, akumva ngo ntabwo you're not worthy, nta kintu umaze kuri iyi si, ntabwo ufite, ntabwo Imana igukunda, ntabwo abantu bagukunda, nta ntego, donc n'ibyo ushaka kugeraho ntabwo uzabigeraho. Donc ni ibintu amagambo noneho satani atangira kuzana mu matwi yawe akakubwira ibintu. Sasa iyo utamenye ijambo ry'Imana cyangwa se udahagaze mu Mana, ushobora kwemera ayo magambo ukaba convinced, ukavuga ati koko n'ibyo n'ubundi se maze cyane ku isi, reka niyahure n'ubundi. So abantu benshi rero satani arababeshya akajya mu matwi yabo, niba wenda hari nk'ikintu kibi kikubayeho, so hari igihe wisanga noneho uri wenyine ukareba nawe ubwawe ubuzima ukavuga ati ibintu ndi gukora, cyangwa ushaka kuri ikintu nk'iki ukabona ntabwo uri kubishobora, cyangwa uvuga ati ariko se why kuki ntangira ikintu ngiye kuki ntarishobora kuba ndi gutera imbere nka bagenzi banjye. So aho rero niho noneho umwanzi ahita agufata, cyangwa se gushaka gukompara ubuzima bwawe n'abandi.